muraho muraho ni Claudiane nkaba ntuye muri Canada ariko uyu mwanya nkaba ndi mu Rwanda muri vacance nkaba maze amezi arengane kubera ko mfite business online irimo irankorera impamvu ndimo ndababwira ibi ntago ari ukubabwira wenda ko business irimo irankorera gusa ni business yahinduye ubuzima bwanjye iyi business ni business ikorera online ni business ikoresha sisteme iri automated cyangwa sisteme yikoresha ni business ishobora kugufasha kuzagera muri retirement yawe hakiri kare ni business ishobora kugufasha kugera ku nzozi zawe hakiri kare kandi business igufasha gukora ibintu ukunda kumarana umwanya uhagije n'umuryango wawe gutrahoinga gukora ibintu byawe kandi nta kintu na kimwe byangije muri finance impamvu ndimo ndababwira ibintu niyi ni uko bene bacu b'abanyarwanda turi muri diaspora dukora utuzi tuvunanye ugatangira mu gitondo kugeza nimugoroba tubona umwanya uhagije n'umuryango wawe ikiza cy'iyi business rero ni iki ni business izagufasha kugera kuri za nzozi zituma ubyuka akarugataha utinze kandi ikagufasha kubaho ubuzima bwiza impamvu ndimo ndababwira ibi bintu ni uko byambayeho kandi ndimo ndabona bigenda bihindurira ubuzima iyo business rero nabashyiriye website hano hasi www.mobelayonza.com ushobora kwiyandikisha ushyiraho amazina yawe na email nkaguhereza information ikiza cy'iyi business buri kuwa kabiri no kuwa kane dufite icyo nakwita free webinar cyangwa se amahugurwa y'ubuntu ushobora kwiyandikisha ukareba uko iyi business ikora icyo nakundiye business mu muryango munini cyane urimo ba bantu bakoze amakariyeri najyaga nifuza harimo aba lawyers harimo aba engineers harimo abaganga harimo aba doctor harimo ubwoko bwose bwamenye neza ibanga ryo gukorera online nagezemo rero numva ndisanze kuko nasanze inzozi wacu kugeraho inzozi izo ari zo zose nawe rero niba uri umumama ushaka kurera umwana wawe niba uri famiye se ushaka kwinvesita hano mu Rwanda ndi muri vacance niba ahantu hose uri iyi bizinesi irasohoka urasabwa kuwufite interineti gusa laputopu cyangwa telefone rero icyo nababwira mwiyandikishe hano hasi kuri site webu yanjye murebe kuri webina nyuma yo kureba kuri webina ndabohereza informasiyo zose ntimutinye bene data mwebwe mutiri muri diaspora murabizi tuzi dukora kuva mu gitondo ukagenda uzinduke ugataha urushye iyi bizinesi rero izi kutubera igisubizo abantu nahasanze nabonye umubizinesi koci wanjye agera ku nzozi ze mu mwaka aho muri Canada yimukira Miami nabonye abantu benshi bagura amazu mu gihe gitoya nabonye abantu benshi kugura mogeze zabo rero nawe witinya ngwino winjiremo nta kiguzi bisaba ukuremo izina na email yawe informasiyo zose uzikoherereze hanyuma dukorane urugendo bazaguha umumenta bagura umubizinesi koci ntabwo uzakora wenyine ciao ciao